Seruga aho mushikiwe yagereye muri urugo ko usiga unca amazi ko bibone utakinyuma ese wo mu butungu ba utumusuzuguza abakozi cyokora mfite musaza wanjye ikibazo ntabwo yarangije namubwiye ko ari amafaranga y'abandi none akaba ariyo ari guteza ibibazo byose akazi byaje gucamo rwose ubu nsigaye nkora muri minisiteri y'ubuzima Ndende mudakora ikosa dore polisi yabyivanzemo. Ndakumva reka mubwire. Sawa. Naje rero ngambira amakuru yendaga kuba mushara umwana mubi. Nijoro wanyishije amatsiko nari nasinziriye ngambira. Nawe si rwose nasinziriye? Nabuze ibitatsi kwako ibyo wambwiye nyine. Okay. Noneho ngaho maguru sa cyangwa se wicare nkubwire. Okay, nariza na kabo. Harya manyi mbere yuko nza hano nje kukubwira iki? Ni nje kukubwira yuko kuva nakumenya. Ngo nakomeje nkubona nguha amakuru y'uru rugo. Harangiye nyine nko kunze bikaze. Really? Uzuko kuva nabaho. Kuva nava mu nda ya mama. Nubwa mbere. Umutipe ambwiye ko nkunda neza yabiteguye neza mu buryo bwiza buryo. Urateguye neza. Skoro umuhanga? Yes. Skoro umuhanga. Mana we. Urabyemeye neri? Ubwo se urumva ntabyemera gute umutipe nkawe mwiza ufite amatuza. Mbese narya nyuma ndanepa. Ubwo urumva nabyanganye. Ahubwo ngira uhaguruke. Maze nabyengera muri ibyo tuza byawe. Hanisoni nundi munsi wafukuwe ntukamenyere ntacyo mpanga n'abazamu Wiriwe neza papa. Nashaka kumenyesha ko ntakiri hafi aho ngaho nagiye. Ngo ngo iki? Nyine ubwo ntabwo natanga ibisobanuro ku mukwe wanjye kabutoreka nagiye. Ugiye none ibindi bibazo. Ubuse ndamubwira ngo iki? Nawe rero kumubwira nawe n'umwana. Ariko uze gucunga aho ngaho umutekano. Sawa nyine bye ubwo nawe ndaje gushaka ibyo mvuga. Kugira umubyeyi agahora guteza ibibazo bimwe bikavamo ibindi biza hejuru y'umubyeyi nkurije. Bisa n'aho ndaza kuvuga ngo iki koko.
kugenda nzikira umuhanga ubu nkorera abakire bari uri ka boss amemba 50,000 kabuta ka memba yanjye kubera dukuru muha Boss tujyana akaganiro gato Nimeze bite? Mbese amakuru se? Amakuru ni meza nzuki. Mbese ko nari ngufitiye inkuru se? Ndakaragendera. Mbese ariko inkuru yanjye iragurishwa. Ndabanga se ko ndwara umutima. Ndashaka kunyongeza. Ushaka kunkongeza? Niyo makuru washaka umpagarikiye ngo uranshaka umbwire. Tuzabiganiraho ubutaha. Oya Boss reka nkubwire nyir'amakuru nari mfite ubwo wemeye kunyongeza. Ok, mbwira nta kibazo ariko ugire vuba vuba kuko ndi kwihuta vrema, ndi kwihuta cyane. Boss sibuka cyagiye mwari muhagara nyanga na mabuja nyine gaje. Yego. Yaraje aha ngaha ahita avugira kuri telefoni ari kuvugana na se. Hari umugabo bita ka Boss, sibyo? Ka Boss yumvikanye na se wa gaje. Yumvikanye na se wa gaje bazamumushyingire. Hanyuma se wa gaju bamuha amafaranga. Bamuha amafaranga ahita yirira. Mu kuyirira rero, se wa gaju ahita anafungisha uwo nguwo ka Boss. Wa papa we baramukubise biteye ubwoba baramunogeje. Bamuziza ibyo ngibyo nyine. Numvise rero gaju ari kubwira papa we ngo azaza abahangaha. Abahangaha ku buryo utazabimenya ibyabaye. None se ibyo bintu byabera mu rugo rwanjye simbimenye nzuki reka twumvikane ikintu kimwe sibyo guhera ubu ngubu mugeza amatwi n'amaso yanjye ayo matwi atava kuri gaju sibyo amakuru yose uzajya aboneka uzajya ugira gute uzajya uyaba nanjye mushaka wanjye nzajya gute nza kukunshurikira sicyo washakaga kwanza reka nze kugura n'agafanta shaho aya makuru rwose ahubwo umuntu ni wowe Boss sawa sawa Boss kugiye se ndetse mbaze nguzunge indi episode y'iyo nkuru rero kagirego Boss ariko iyo nkuru yo ntabwo ari nziza ni ibiki Boss numvishe nyine numvishe uwo nguwo ka Boss arashaka kuzaza gushimuta gaje izina rya Yesu umva se kandi uretse se kandi ngo umuntu uzabyitambikamo ntabwo bizamugwa amahoro reka nkubaze nzuki ayo mukuru wayakuye he kuba uri hano mu rugo ibyo bya ka Boss n'uwo mukozi we uri kumbwira wabyumviye he nyine yangiye kuri boutique mbacaho ku mpande bari kuri gambana turaganira reka nze mpanze igihe Boss ntabwo byoroshye genda nzuki nzibeshaho mupfa kuticana sha ubundi ndareba ufite imbaraga sha aba ari uzajya yubaha undi nzuki sigaho utica umuntu sigaho ariko Boss yakwibeshye yakwishye nkahita murya roho nkahita nshira inyama ahangaha vuba bihita bibona ariko ubundi waduhaye te kandi n'ubundi sogokuru yambwiye ko akeneye umukozi uzajya kumumesera imwe kuzima ha itonde urumva kandi wujuje ibisabwa maya urumva ntuzanyumishe nge nako kanja kanja itonde wowe ndaguheje ugiye genda Boss ni ukuri ibyo bintu byitewe niko shanzu kejo ubundi twari dufite umugambi wo gushima utagasho polisi yaje kubyitambikamo gute kandi ari wowe wenyine waruze umugambi wacu ariko se Boss uziko soba uko yabumvishwe n'amayayi muri kubivuga ntiwahise agenda yibwira polisi nyine icyumba ko ari njye wagiye kubagambanira ok icyo ukoze ubwo ubivuze utadidimanga bishobora kuba ari byo urangize sha
telefone uri gushakira hano muri salo ugizagera kuva mu gitondo ugende ubaze manywa ko ntayo yatwaye ariko wa mugani boss reka njye kubaza manywa w'incomba byuma ntiwasanga zahire icyo kintu nicyo ariko boss ntagushakaga ushaka kumbwira icyo so boss nashaka kugusaba uruhushya nyine kugira ngo muri weekend nzajya gusura mushiki wanjye ubinaha burya bwose sugira mushiki wawe no nkaba ntabyo narinze ndamugira ariko wasanga buriya hari igihe kitari cyakageze kugira ngo mbikubwire uruhushya ndaruguhaye no kugira amakosa rega yo gushaka kuntwarira umugore wa mukaritasi we murakoze cyane boss nkunda ariko buriya ntabwo nagutwarira ibiryo byawe nako madamu wawe boss kuko buriya ndamutse nshatse kumutwara byaba ari nk'urukwavu rushaka kwimya intare y'ingore kandi nawe urabizi intare y'ingabo iramutse urufashe ibyo yarukorera yahita kuraho cyane ndamishano nuriwe mbaga gusa menyerangana nawe ubundi wantumbagana ko ndaje nkwirukane ntabwo uri bundarira mu rugo gusa byonkinisha angana nawe